Ngiye kubaha ikaze mwese muherereye bafana bacu tubaha ikaze no kumuhanya TV uno munsi twongeye kwirirwa amahigwe yo guhura na mwene data mumenyereye ku izina rya Kiriki. Kiriki tuguha ikaze. Urakoze cyane. Aha ni kumuhanya TV. Niba bambere kabisa. Kumuhanya TV. Amazina yaje kuko musanzwe mubizi nitwa Sami Patrick. Ubu ngubu twatembere mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo twibarizwa muri Kenya. Ibikorwa cyane cyane byacu biri hano mu Rwanda. None turagira tuganire na mwene data Kiriki muramuzi mu bintu byinshi bitandukanye ariko reka wenyine aze adusobanurire cyane cyane turibanda ku bintu bibiri igisirimba n'ibintu za production. Kiriki abantu benshi bakumenyere mu gisirimba. Kiriki ni umuntu ki muri societe hano hanze. Okay Kiriki ni umuntu kijwe. Ke background yange sengira four square ba muri gisubizo bana mwitsinda bita abanaziri. Okay niba ndi butari nabaga muri kora bita Penwell ariko urumvaga ndi Kigali cyane cyane mbazwa muri gisubizo n'abanaziri. Okay abantu benshi tukuzi mu banaziri gisubizo se cyane ariko tukuzi mu banaziri bitewe nibyo ukoramo cyane cyane tugarutse inyuma gatoya. Izina rya Kiriki ryatangiye ryari cyangwa izina rya ry'amavuko ni rihe? Okay Kiriki ni izina niswe na papa. Yari inshuti n'umumisiyoneri witaga Kiriki Patrick w'umuzungu washinze Methodiste ruguru muri Congo. Rero papa aramunyitirira kuko iyo muri inshuti n'umuntu baregiye mwitira umwana wawe. Rero nwa Kiriki ryavuye ahita anyita nyine Kiriki Patrick. Kiriki Patrick none kuva niyo mazina yawe. Okay ku byangombwa nitwa ruhora imbere Patrick ariko Kiriki ni byo ryafashe nagasino zabanga izina ari kukujije yego n'iryo riguma kuvugwa cyane kandi nanye naryemera. Okay hanze Kiriki wa mbere na Kiriki ubu ngubu batandukaniye he? Sinsobanukiwe neza Kiriki wa mbere ya mbese Kiriki wa mbere atarabanza kumenyekana cyane n'abantu benshi hano hanze na Kiriki ubu ngubu. Okay Kiriki wa mbere je sinza mpinduka uko nahoze niko ndi umugani wa Yesu nkuko yahoze niko ari nanje sinza mpinduka ahubwo wenda iyo umenyekanye bamenye uko wahoze ariko kuriya ntuba warahindutse nuko social media iza nyindika kugaragaza ariko kuriya ubu aho uri umufarisayo abafarisayo niyo bageza bishushanya ejo uko bari ntubabonejo ariko njewe ntatandukanire gusa wenda iciyongereyemo ni public y'abantu bamwe bari negative abandi bari positive. Iyo umuntu amenyekanye nico kintu kiza kiba cyane hazaza challenge y'abatambye batemera ibyo ukora n'abandi benshi bari following cyane kandi kuri kote yanje ni benshi ba following gusa negative nizibura bamwe babibaza ibyo mukora kuko atari muri mudu y'ibyo urimo bikosanga byamuyobeye ariko 80% public nyinshi iradushigikiye kuko natwe sitwe n'ubwami bw'Imana tuba dukorera. Amen. Okay ikindi ngarutse kuri icyo kibazo narimbajije hari abantu bamwe batungwaho cyane cyangwa baje muri bintu bya social media ugasanga ubwabo barahindutse wowe iyo ngaruka ntabwo yakubashije ni iyihe formula wakoresheje kugira ngo ubashe kumanaginga ino social media kubera ko ukufollowinga ukufollow abantu bagukurikira cyane cyangwa bakwirukira ni kugenda ubikuraho ukumva ko wageze ahantu hakomeye cyane kuko utabwikeneye abantu wowe ni gutubashe kumanaginga ibyo bihe. Mbajije ikibazo cyiza cyane kandi nkwiye no gusobanura. Ni na mpamvu rero iki kibazo ni cyiza kandi ndakivugaho umwanya kubera yuko nico kimaze abantu. Yego ariko ni mugomba kumenya ubu ni ubutumwa bwiza ni gospel. Gospel ni ubutumwa bwiza ubasha guhesha uwizera wese gukira cyangwa agakira. Rero abantu b'iki gihe basigaye bashaka amazina yamenyekane kuruta uwabahamagaye kuruta Imana. Nicyo cisha abantu benshi ugasanga umuntu nimba amenyekanye mu bintu by'Imana ugasanga karashaka ngo avuge kuruta Yesu. Yego rimwe na rimwe nimba wageze undamutse ejo wanyandikiye singusubize twahora mu muhanda singusubize nkibaza uwo muntu niki kimuhinduye ese kiri underground ko yageze asubiza abandi. Rero mbajije ikibazo cyiza cyane njewe nakubwira ngo sinza mpinduka kumenyekana kwanje ntaruhare nabigisemo ni Yesu ni igihe cyageze cy'Imana iramenyekanisha gusirimba
mu bantu batazi no gusirimana nayo ahubwo nuko nyimana yafashe ibyo nkora ibi ya favor yego ibi ya favor bikundwa nabantu nzaje muri public ibihumbi kandi gisimana zo nyine ico bakase cagi kibaza uko nije wasirimbye neza sinjewe pi ariko bitewe nuko nawo gikunabikoze nta mutima mubi jewe iyo ndi mu nzu y'Imana simba ndi kubona na public umucuranze nanje na Yesu na numurya numurya ibindi ayigenza ngira mu rugo ndangasanga bakase tubundi bashe yarinze nkayibone se yari jewe nti yarije bitewe ko sinayimfite zanarizo mu ikanisa yego simba mvuze ngo nataye ubwingi ariko mba ndi mu yindi network yo hejuru nimwe na imwe niyo mpamvu rimwe akogwa n'ibintu ukibaza ati se none angana natwe umuriro wari watse kabisa ariko ico nshaka kuvuga nje cantumye managing a success yanje nukwera yuko namenye ko success ntayihaye rero kuko namenye ko success ntayihaye mbazi ko n'umuntu wawe wese yazamuka ikintu ntaza nkora sinza nsuzugura abantu kuko nanje nanga umuntu usuzugura bibiri iravuga ngo mbere kuko ari kintu zubanza ucigarureho ese ngikoze nje bakakinkorera sogenda gute niyo mpamvu rero umuntu wese wiyemera okay sekira wana kwiyemera mu byisi kuko niyo role ya nukwiyemera ni ibintu biri vaga bibi ariko gospel kuko twamenye ko Yesu nukwiye kuzamuka gusa ije amaza ngenda rivuga ngo awubaha Imana bagakiranuka Imana irabemera ikabimeza nabandi iyo niyo success rero niyo stari yo muri Yesu nukwemegwa na Yesu iyo Yesu yarakwemeye fin okay usobanuye neza atubwiye impamvu cyangwa formula koresha ku managinga ibi nk'ibi ngibi benshi bagenda bahindurwa na social media kwa kiriki tibizanabaho si umufarisayo ntabwo yihinduranya kandi ndagusabira ibyo data imana izakomeza kurindire gutya kubera yuko hari abantu bamwe tubwiraho cyate twakoresha interview ukumva yuko yageze iraru kandi nabo bari muri gospel ariko we mukivi ugikisha bugufi imana izakomeze ikurindire munsi y'amababa yayo imana igomba uzakomeze uyikorere kuko bikwiriye okay kiriki imbyino zawe nkuko wavuze zikundwa na benshi kandi urebye publique nuko abantu bakunda imbyino yawe biriya bintu ukiri umwana hari ukuntu uba warabyiyumvisemo yuko ushoboye gukina cyangwa ni igihe cyageze imana irabikorera urabikora ubona birakunze nje mbabwiza ukuri nta munsi nari naje publique ngo ngiye kubyina ngo mpimbe ngo ndabyine no mbyine pipipi tibiraba ahubwo njewe okay, narataramye cyane nkiri umwana narasenze nasenganye abagabo benshi be barugina ba jide ari groupe yitwaga ngo yabaga ibutare bitaga ngo sans frontier iyo groupe yumva ko nageza ngenda ndi umwana mu gitaramo ndi umwana waduza kwa kundi ni nko mu rubunga nyine kamagenda bakanjyamisha bakaravyina ugaca kuko nje buranzi gucuranga n'iyo kwandika indirimbo zagiye biza mu rugo rukerera cagiye barushe nabo bajyana kamaje kuri sente gatangira ngakorakoraho niho impano yo gucuranga yaziye no kwandika indirimbo none rero nje nkuriye muri uwo muda kunumva network gusa ari gitaramo yego none bigeraho bazaba ngo bibireze bwa ngo tuva mu bwiza tuja mu bundi nanje ngenda nkura mba muri korali ya Penuel nimba ari korali yanzamuye mu makorali yose ni iyo groupe yacu n'abana twari mu rubyiruko rumwe n'indi groupe yitwa Fishers twarataramye kabisa kandi ari ku rutaramo uzi kutari gutarama ariko nje nkagira inyota gusa nje mu rusengero nageza mama yageza ngo se bazaguye iki kwikanisa namara kujya gutya kandi rutse mu ikanisa nuko none bituma rero mba muri mood ya network y'igitaramo rero ndi kuri public ni imzini numva nimba ari umwuka nimba ari rwirimbwira tugira gutya nagira gutya bigafasha bigakundwa rero ntabwo navuga ngo nje nza mpimba ibintu nta munsi nanica ngo ndepete kera niho haje groupe y'amavubi kaza bavuga ngo izi repete gisirimba nagasambibona na barufa n'abandi ariko je sinza ndepete gisirimba mu yandi magambo ni ibintu byikora okay niyishurirwa riza ku gatuti bitewe wenda n'umwuka uri ku gatuti ukaduhesha biriya bintu ndibuka igihe namamara cyane hari kuri veye ya fosco ya omzi mvumbi ramzi yego babwije ukuri bacuranze kuri iyi rastire ni banks wayizanye bacuranze ati none ndatrabye ndagute izina kuri nagi naratashe nasanze si yose ka kwisi yego ni byinshi bagiye bakatura byizi byinshi cyane uzi not ndetase mama yanzaba kiza yego ni kintu cyakunzwe cyane ariko cyo mbabwira
bivana na network turimo ariko ico mbabwiye nta sinza nige gusirimba kuko ntibiza binyiko tibiza byiko okay ko turagenda tuganira dushaka gukomoza no kubyukora ariko harakabazo kamwe nshaka kubaza kubera yuko byanga byakundwa ibyo umuntu akora byose siko bikundwa na bose na Yesu araje hano siko bose bamwemeye okay muzukora muzumzina nze ndarabantu bamwe bakwivovotera eske iyo uwo mwanya bari abantu baguca intege ubitwara ugute mbese ako kabazo mbaru kansubise ndagukoreye igitangaza ikabisubise bari abantu baguca intege umvuga ijambo ryiza ngo na Yesu yaje muwe bose tibamwemeye kandi arabimbo ahubwo ndakoreshejwe n'umuntu w'umunyamwuka nsho nagukundiye ari corusha nk'abandi banyamakuru bitewe nuko kuravuga ibintu ngiye kuvuga n'undi nanje Yesu yaje mu ntibamwemera yego ico nkubwira hari ari côté négatif umuntu akucalenginga mu ikaza n'iziza yo kukubaka n'umuntu akubwira ati ukora iki ngiki ariko kumva papa safite no kuguhwitura kuko buriye ni tukinangira hari gishobora gukora ikintu we bitena emosiyo zawe n'uwo muziki ushako akora kandi katari kese cyangwa ko ciza we na jese ntera komantere ka wa komanta ka kubi ibintu bitari byo umushobora kuzindi box yawe ati papa hariya bari kugira kuriya uwo ngo senza mugaye kuko abo turabakeneye amanywe na nijoro ariko undi muntu uzuza papa ari kugusenya ukamona we ikimuzanye ni ukugutukisha ni ukugusenya uwo muntu rero umugiranya nka sata yego kuko umuntu ushobora kujudging undi muntu umucamanza umwe ni Yesu Kristo amen rero umuntu ushobora kuza agacimanza ngo usekirikize uzo ukora ngo uza wigirisha ngo uyayo uwo muntu ngurukono amufate gusa nza mupima nkabara nkabona nawe ntaho aragira mu zuga so rero ico nirinde sinzamera nkawe ngo mujudging ngo mubwire nabi ndabati warukoze kunamugira ariko nawe mbere yuko uzuvuguza abanariza uzigiye kuvuga kuko ese ibyo biri kunyubaka cyangwa biri kunsenya icyo nemera nta muta z'ukosa kandi ubu bwami buraharanirwa Paul yaravuze ngo turamaranira usenga ijo Kristo adufatiye n'urugamba turi mu rugenzi rero umuntu ushobora kuza mbere yo kujajinga wewe ngwino umbwira ati kiri hari yugira gutya naje mfite ubwenge nkurushije biri byo ikintu nyine kiri kingira ngira confidence kumbe ngo uzumve ku nkonvene si buri wese ica mbere ndakwanariza nkamenya urinde uriwe papa sikuzanye ni iyihe ariko kujajinga sije gusa muzabuka ko mwakomeye birangirire usanga babantu senzandiko staba rero ikindi satana arakora kandi anakanakorera mu bantu waye se uwo muntu yaba atari satana uri kumukorera cyane pe so rero njyewe pe ntaco bintwara gusa nzikwanariza umuntu uzanye ukuri kuzi okay mubanki tege mubadashimye zo nkora mugenje umutima waje nyemeza ko nkorera uwiteka barabusameze kabasane barate nabatobije icyo dushira imbere nuko dukorera imana n'umutima wacu iteka cyose tukazahora duramya imana okay tugende ku mirimo ukora wavuze ko uri producer ndabise niki uduteganye nda ari gihe kimwe nageze bukavu ubushize wakoreye igiterane congratulations papa mane gumugisha wakoze igiterane kiritabigwa ndabyishimira cyane mugiye muri twebwe avukamo abantu bameze kuri abana bato yabamagaza abantu bakitabira kuri iyi narabyishimiye cyane cyagiterane cyari kigamije iki niye ntego yacu muzi kuri ico kibazo nifuza ye mfite no gukora ama interview abantu benshi bivuga njewe ngira impano yo kwandika indirimbo yego nayisanzemo okay uretse ko nanabyize wenda ukeya akoho ni muri Kaya production rero bukavu nitere nakoreye mu murimo cyane wo kwandika indirimbo ndamya ko bukavu yose nimba rusenge rwasigaye nikaru ku buryo ama album n'indirimbo zoje kugirenga ijana zirenga nanditse muri bukavu rero ibukavu kuntu byagenze njewe papa sifite gukora ibiterane hari ikintu ushaka kuzamura cyo talent gospel show yego haba ubwiriza haba bacuranze haba amakorari haba abahanzi ku giti cyabo shaka twigire hamwe ni gute umuntu ashobora kuzamura impano yiwe afite mu buryo bw'ubwami bw'imana bwo kwagura ubwami bw'imana kuko nagerageje kubisobanuka ko gwamo na experience mfite nkeya nifuje yuko nzangenda nkora ibiterane yewe ni nk'amahugurwa buri muntu hari n'iryo tangazamakuru ryanyu mu buryo buri gospel mugayishuri gwa mugakora ibintu biri revuye hejuru kuko iyo uri yavuga ngo tuva mu bwiza tuja mu bundi rero papa si bukavu cari giterane cyo kumurika
ibihangano byanjye zabire muri bukavu ikindi bari bashanda kunshigikira bitende ko mvushe ko ufite studio arambwira ati uje tukakorekora igitero niho babinsabye 80% arambwira ati uje twagushigikira bana nshikenege ngo nibone cyane pe nari impari rero arambwira ati kuko kumunimo wadukora ni bukavu twifuza kubaza utumire abavuga butumwa abacuranzi ariko baririmbye ibihangano byawe cyane nitumara utubwire ni gute ubikora igutubikora rero ndashima nako banyabukavuka bisa bambere mu gisha kandi nkuko naje nababereye mu gisha muzukuri fite ibitano byinshi fite ubujumbura nzomanyizenguruka nzoja mu nkambi zose cyari tuzagende fite kuja nyakivara fite kuja mbarara fite kuja kampa fite East Africa yose kuko ikindi mo nifuza yuko byibanza mfe ni kucimana yasige akuze kuja kuri korari utazi mwijoro kandi karubumu nuko abantu batanariza ariko cyo ni ikintu gikomeye cyane kandi ibyo si byo mvuga benshi barabizi abo nandika indirimbo benshi barabizi tugahura rwo bwa mbere ariko Imana ikaduha album rero iyo kwari ronchize indirimbo zirakiza agemba nicaye nkumva nino ndirimbo yarayisotse ndubwijo umuntu yaranyandikira arambwira ati se kiriki iyi ndirimbo wari uri mu kekiriye umva rero nimba indirimbo ishobora gufasha umuntu kuri iyo revu ni ikintu ugomba guharanira ugomba gukora rero bene data wa yukavuka bisa ndabashimira byagenze neza okay iyi ndirimbo ukomeje kuri indirimbo yarayisotse muri ana wari umistari yawe nijo yanditse irandirimbo yanditse ndayibuka irandirimbo imana ishimwe ko ari yawe nayitegereye umunsi umwe ari ukuntu bayihuje ku ifoto y'umuntu icyo giye uwo muntu yakoze ikintu cyane cyane mu bwoko bwacu bahita bafata iriya ndirimbo no mu bwoko bwari gugarijwe pe uwo muntu arabutabara bahita afatira ndirimbo bayihuza niyo foto kuri miliyoni irimo nayihimbye nje wayihimbye ndirimbo ese iryo ryaje ari ishurirwa cyangwa byagenze ute kuvuga ngo bize irandirimbo bitewe n'ubwoko bwacu je ndi umunyamurenge sinzi atinye kubivuga kandi ndi proud wo kuba umunyamurenge nanje biriya bihe naza mbibona ndabatese nireje mu nakwandika igahumuriza umuntu wese ubwo ngo ni ruguru gusa umuntu wese ubabaye umuntu wese uri muri situation mbi imana irangane nandi kuri moto ngiye gusenga foska mu gatatu ndirimbo njye kumpima indirimbo ziririmba mu matwe indirimbo irandirimbo yamayiririmba yose mu matwe namubwira Frank ndaga ngo n'umwana uzuririmba cyane nzungu n'abandi banga ndati duhure foska afite indirimbo namage namanye bigisha aho ngaho ubuce namubwira mu biro perezida wacu twatuje muri studio nubijambira ngo atubwira nubwira ijoro ryatinda guca hijya nayo ukabona inzira muhumure mukomere igitondo nawe urabizi ko yakoze igitangazo n'indirimbo yamayiruka rero ndashima imana kubwira indirimbo n'izindi nyinshi imana igenda impumekeramo ibi rero abo ngo nitumara kubikora tuzatwita abakozi b'iki imbura mu mara okay none aba bantu ndagusaba iminota ibiri turirimba ku kantu gatoya gusa sinzi kuririmba oya nyine ndabizi hari abantu bandika ariko batagira impano yo kuririmba ariko igama imana yaguhishuriyemo izamwo ari amagambo azamwo uko mwayisohoye turirimbe ku cyako kantu gusa okay ntabwo reka ndirimbe nubw'ijoro ryatinda guca ijya no ino ukabura inzira nubw'ijoro ryatinda guca ijya no ino ukabura inzira muhumure mukomere mushikame igitondo kizarasa nuko amena ufite ibibazo urwaye imisozi yose ibintu zose ubuzima bwose ntabwo ari umurambi hari ababa bashinga ubuzima hari abari mu butayu ariko tajoro ridaca igitondo kimwe izuba rizarasa okay none uriya murimo uri gukora ni izihe mbogamizi mugenda muhura nazo murimo okay writing na production icya mbere imbogamizi ni ubushobozi yego sinzi atinya kubivuga bitewe n'uko njye ndashima imana sindamarike muri production ariko bitewe n'indirimbo nagiye nkora zigenda zikundwa zanitasi mama mubiri za byisi ni ubusa abantu bazaba ngo ni umuproduce mu kunga siwe gusa nzakora ariko ari ikintu kiza kizamura umuntu muri kariyeri indirimbo z'ibisimba nakoze nizo zatumye cyane mpishurwa muri production ariko n'izindi nyinshi ndazikora zitandukanye ariko imbogamizi cya mbere
tugitangira kwiga njye narabyize mu bita KFTV neza amezi 9 nageze aho ndabyibagira bitewe n'iki yaho kuri stage babandi usanze kuri terim ntibakwakire ugasanga nyine bigenda bigira imbogamizi ariko muzu kuri jewe kuko nakoze ikintu kindimo narize ariko ndiga ni abacu ayi ari bamwe batese uruzo usirimba yo kora indirimbo uri yuzugira gute yo kora indirimbo hatese waransuye sirananira waye impa ndayikora sirananira kugenda uncamba kandi ari abantu bancamze abari barangarukira barakugarukira nicyo nkundira imana hatese iyo umuntu azi ibyo yavuze kisekera mu mutima asaba service action kugira icambe ni ukutemegwa na bamwe kandi ntawe urabizi muri iryo tangazamakuru bamwe usanze kuritere niho zaguca intege cyane pe ariko ishobora mbabwira iyo ukora ikintu kikurimo kiroroha njewe production kandi revo ngezeho si ukwiyemera sindi kandi sinanziza bitewe na revo nshaka kugeraho kuko nshaka kuzamuka bikomeye ariko challenge cyane ni ukutemegwa kindi kudashikirwa nawe usanze kuritere ikindi ubushobozi kuko ibyuma nifuza gukorera si byo wenda mfite n'ibyo mfite si bibi ariko n'ubushobozi bwa bukene mu bintu tubamo ariko mu yandi magambo icyo nabwira umuntu wese uri muri kariyeri ntugaceke intege gusa wewe komeza buracaje ugakora aya ndirimbo nyine nakoze kumva si nziza wakora indi ukumva iba nziza wakora indi ni procedure ariko icyo mbabwira turamaramaje umuntu wese uri muri kariyeri haba umunyamakuru haba uzi ubwiriza haba uzi ucuranga impano yose ufite courage courage okay abo kugana ni cyangwa nawe uzutoranya ati uyu nguyu yongana no mwakira uyu nguyu wapi ntaragera ku rwego rwa studio yanje imaze kugera hejuru cyangwa umuntu wese ukuganye uramwakira njye papas aho Rwanda ground nizo nkunda nkunda kuzamura umuntu ukiri as kuko kuko ndu umwanditsi w'indirimbo wene nawe ni naco mwihariko ubundi bwa nkoshinge na studio zagende kuri writing umuntu umwe wo muri Amerika arambwita sekiri kuzumpimba indirimbo nziza jena zija nanditse kakugwa nabi wagiye nkorera indirimbo ndabata okay nimbungiriye icize ndibuka naye nzi indirimbo imwe umugore umwe wo hanze antumbi 700 indirimbo ivuga ngo yari yagize ikibazo arambwira ati uzu nkimbi indirimbo yihumure mu imbere ari amagambo avuga ngo ino ni umubyeyi yari ku mwana we ariko ese umuje cyacu ntiyamuterera iyo ndirimbo iramukorera igitangaza ndangije ni wa supportinza wa mbere arambwira ati kiriki ushaka cyose nzagufasha ariko nje guhera icyo gihe rero bitewe n'uko nanjye nzaba na game umuntu wese unjoyininze waba ubizi waba utabizi aho utabizi shiramo imbaraga nyinshi kugira ngo azamuke kuko ubizi we biranyorohera production iroroha ariko utabizi pe nza nibuka nkora abantu ba Australia umuntu agakoreza ijwi ukagyumva ugaseka ukumva isigashira agakoreza indirimbo ari ruka nje nkore indirimbo z'abantu bo hanze amerika australia hehe n'abahimba tutari kumwe ye benshi cyane imigani myinshi cyane rero icyo mvuga rero nje uyu muntu anganye gutyo gerageze uwo muntu mwita ku ndi wese kugira ngo byibura agende azamuka akuzi ko umuntu yari anda ukabonageze ku rwego rwiza cyane cyane okay tubonye abantu bameze nka kiriki ndabizi twatera imbere twagera kure buri wese azakenera umuzamura ariko ugasanga abantu bamwe bafite impano zibarimo bagana abantu bakagenda ahubwo bakabafuza bakabasubiza hasi bumva ko bazagera kure ukomeje ukintu utarinze ushobora gukorera umuntu indirimbo ari kure bikamushikira neza cyane okay sinzibuka neza ko maze guhimbira abahanzi 8 kandi umwe buri mwese ntari munsi y'indirimbo zine ubwo n'indirimbo zinga hafi 40 yego zasohotse aho nayo ndisike ko arazo muri Finland nandikiye ko aho muzayowa nagisubiza nafashije iba muri amerika rero icyo nkubwira abo hanze benshi nibo mfasha si tunyine kuko uzabukaba uri kuvuga zo muri kenya wanyu naragiye gidurayi na za kutengera ugoma ubujumbura urumva rero njyewe nicyo cyiza cyane ndagenda cyane kuko nshaka nyine bwaguka ubwami bw'imana okay haba kugana abagushaka ndabizana wanditse nurazwi n'ahandi hose iki cyaro cyawe cya studio kiriya gatari kiba kimironko bita mu bibari no mibari munsi ya fosco ya inofo namba niyo nashaka kukubwira ngo nege no se kabanje kamazi na ukoresha haba kuri Instagram ukena abantu azagufollowinga bakubaza ibyo bifuza na yahe okay mundi mu abantu birwa bambaje cyo kibazo
kuneshaka kubaka kariye yanje ninyunze kuja mu macano n'ibiki ndabati banze muri ibintu byanje abagabo benshi barancuruje amacano menshi yarancuruje ariko unafunguye cano ndimbe yanje uvuga ngo RA amasapakitani indirimbo yahurimo abanzi bakomeye binje abana baririmba arimo Frank arimo Chichi arimo Kadogo ayiringi arimo umwana witwa Gideosumuto arimo Emmy vocalist arimo Mandela muri Kenya nindirimbo tuzashutinga bidahindutse ku wa kane niyo ndirimbo nifuje ko izasohokera kuri cano yanje bwa mbere kuko nshaka njire cano yanjye zo muri kariyeri y'ibyo nkora nayo igisimba co ye karakitage se utarambuye azonshakira hanze ariko kuri Instagram ni kiriki wa Yesu kuri YouTube ni kwa na kuko nje nzankwesha ibiganiro n'ibiki n'abantu za talent nayise kiriki rikodi TV mpamvu nashizeho TV kugira ngo ntigabanye kugira ngo TV ni ikintu kiri ngombwa nawe uvuze wenda ngo kiriki rikodi gusa wenda channel uzaba ari buso sinabasobanuye neza ariko nje hazabaho gutanga ubuhamya hazaba mu competition kuri ntuza yanjye niyo mpamvu nayigeze TV channel kandi hari n'amakamera ntegereje hanze rero ndizera ko iyo channel yanjye izaba ikomeye cyane ikindi ariko cyane cyane ni Facebook ni kiriki wa Yesu ahantu hose ni kiriki wa Yesu ok yitwa kiriki wa Yesu haba kuri Instagram haba kuri Facebook tugiye kuri YouTube yitwa kiriki Rico TV bakunze bacu muhanyi TV renguka hirya ukore subscribe utegere uzire iyo ndirimbo igitangaza isi ubu nyine rara isotse ufatikanye mu murimo w'Imana usharinge muzakora zose ok kiriki tugana ku musozo n'ikiki ukangurira abantu bose biyumvamo gukora ariko bakagenda bacika intege kubera ko nta bushobozi bafite icya mbere umuntu wese namugira inama nje ndatangiye mu busa umuntu wese icya mbere kapito ya mbere ni mindset ni ubwenge mu mutwe n'icyo wifuza gukora ariko ubushobozi tawuba rimwe na rimwe tubana kugana bafite ubushobozi ariko mu bikorwa byanjye njenza mu mukiri umwe ufite ufite amafaranga menshi ariko yashinze studio yaramunaniye icyo nshaka kukubwira umuntu wese ufite impano muri we n'utayifite ayishakemo kuko ndibaza yuko nta muntu utagira impano nta n'umwe icya mbere nakubwiye korera mu busa bwawe ibitekerezo byawe ibindi mana infinite imana zitera itanu igatera mirongo icyenda n'icyenda mani magambo wa muntu wese haguruka ukore uzahura n'abakurwanya uzahura n'abaguca intege ariko kora ibikorwa biri kugira ndibaza yuko ibikorwa nagiye nkora nizo bituma wicara ngo ukashakisha tukavugana ngitangira benshi barakize bagira ariko rebo ngezeho sinya nziza ariko iyo ukora cyane ibikorwa biri kugira rero buri muntu wese cyane cyane sirita waduhuriye muri gospel umwami umwe dukorera ni Yesu Kristo umwiringire umwizere azagukoresha iz'ubutwari umwiringire ndetse no iryo jambo umwizeye azagukoresha iz'ubutwari amina ok kiriki turagushimiye aha ni ku muhanyi TV uzaza wisanzura kuriya hari ikintu abantu benshi batazi kwicisha bugufi nicyo kintu cya mbere nakubonyemo yaba abantu bose babaye kawe aricyo twogezeho imana izakomeza kurinda igufashe ntikaguhindure izaguhindura amateka ariko ntikaguhindure ngo ugende kuko isi ishaka ahubwo isi izagenda byose tuzakwifuza uzatwitabe turabashimiye twese mwa abitanze bose bakaduheza umwanya wabo mukadukurikirana turavuze ngo imana yo mu ijuru ibahe imigisha ngo ayibasezere inama Bye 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 tuzongera utaha bye